Igare ndi kubona ritujuje ibyangombwa byose, ariko tekereza nk'ubu, dore riri kudigadiga. Ibi nabyo byishuze, dore nkubise n'inkoni yanje. Ha! Muzi ko ibyo mudashoboye. Ngo ibintu tubikora gutya, warangiza ugakora ibintu utabishaka. Rubanda nje, reka nkubwire, iri gare tuba twaryihoreye. Ndi gukora urahagaze. Igare ritagira pare-brise, wowe wakikora? Igare rigira pare-brise, ni Uko imodoka. kimeze ubu, uri kubona ryuzuye. He, niba ari gusesekaho ibyo birakureba, nje ko ndishyuza ibyo nakoze. Mu mishinga utazi ibyo ari. Mbe ndaripompa, munyishurize ubupombye ntaho. Ibi ngibi naje kwirirwa ndi kuja ndagira pombe hehe, rubaho? Muri supana 15. Iyi? Iyi supana. Wareka iri gare nje guharitanga ukuru nguku barimpaye. Mana, nimba ubuntu akazi wagiyemo utakazi. Tukishyuza umwuka. Umwuka se mwuka, umwuka uri kubona utari mago, umwuka urimo ukaturuvaneho. Kandi ruba uri gukina n'ikipe utazi co ngaho, ye uraripfumuye. Reka nze nkwereke. Ahubwo si bavuze ngo dukore mu denge? Reka mbanze mpombe nje nkureho ubwanjye. Adahari. Uzavuga ko nakoze. Mfasha. Mama, nje ibi bintu njyana bigusagamo nigendere. Mfasha ariko mbanze. Ngufashe, ngufashe iki? Mfasha nshyire mu mwuka wanjye wa muntu. Wiki se bakubwiye gushyiramo umwuka cyangwa bakubwiye gukora mu denge? Ati wewe ntabwo uzi ibi ngibi by'abantu, umuntu ashobora kuza akakwitendekaho ngo nta kintu wakoze, ugasanga ntabwo akwishyuye. Mama, rero nje twumvikane, wakora hari inyuma mu cyote, kora hano mu cyotero, fata ibikoresho ukora hano mu Urimo cyotero. kurahagije. Kora hano mu cyotero. Iki? Mu cyotero, icyo cyita icyotero. Hanze ndeba aya masasu. None si ruba, reba iyi rigare ridafite ikariso, iri gare rikaba ridafite urwambariro. Uri umugenzuzi cyangwa uri umukanishi? Uri umugenzuzi, uri kugenzura? None se uri kubona ritarangaye, ritarangaje n'ubwirinzi bwaryo? Rwanda Revenue, kuri umukanishi wakareba ibyo bakubwiye. Niba utashoboye ukazana ayo mabuno uri Nyine nabwo uramusobanuriye ko yazanye ikintu kituzuye. Ibyo ntabwo bikureba, wakora hariya mu cyote, urangira wakora mu denge, tukabona ko turabona. Ruba, iri gare uraririha, kandi njye nyiraryo naza ndakwita Ikintu kane. kiri kuntera umwaku. None ibintu bituzuye ubikanika nkandi, wareka tukarimusubiza ko Havuye hano tukumvikana ko turi, ariko uri kunyaragura mu Ariko matwi. njye mu gihe igikoresho ngisuzumye ngasanga nta bikoresho gifite, ntabwo nagikora. Uransobagura. Izinga amabuno yawe utaye. Mama we, uragarukira muri gurupomo. Oya, ntugire ikibazo wowe. Ayo makesi ndaje nyatware. Umva, ntubigireho ikibazo rwose, ndaje nyatware. Oya, ako kazi ndugahereza uwundi mabuja, ni njyewe ugashoboye, njyewe njyenyine ubu ngubu tuvugana, urumva? Oya. Ii! Umva ngubwire wowe, akazi suzi ko ari akanjye, ntihagire rero uwundi ugahereza rwose. Nanjye ndi guhanagura igare hanze hariya kwa Matiyasi, ambaye nga data. Ahubwo umenye ko ryaniyongeyeho gatoya, ariko ndaje, ntabwo birafata iminota 15. Oya, ndugire ikibazo. Oya, naraye naryogeje, ahubwo nuko urabizi ko mu nzu hadahomye, ni ibitaka byaritarukiyeho ndi guhanagura. Ndaje. Aha. Gusa buriya hari ikindi gisigayira, kanzane muse, ubundi noneho akazi gahite gatangira. Sha. Ya. Barangundaga buriya, abaturage bangaha barangundaga, niyo mpamvu bampamagariraga ibiraka, niyo mpamvu bampamagariraga ibiraka. Ngaho mundebe, ngaho mundebere, mana ikomeye. No si simbe mbonye ikiraka, oya, simbe mbonye ikiraka. Singahaho nisutamiye katura ubwo bukozi bwawe, kambikurikirane ndebe none. Umuntu yakora. Upfa kunyishuriza umwuka gwanjye ntuna pemba y'ubusa. Umuntu yakora, uri kumwota, uri kumwota. Ntagwa. Akazi kakagenda gutya. Ey, ihe kurifungagura n'ibyo wafunguye ubibure. Ahubwo genda unzanire akagwa hariya kwa Nuzi. Njyewe se? Kwa Mugeni, fata. Nuko nyiraryo aza wishyuze wenyine, yewe zana nyagufasha. Genda uzanire akagwa. Abandi aja Hariya. kurizana. Mbere so. Si ibikoresho by'abandi kuri ukubirangara, kuri ukomeza kubifungagura, ukubifungagura. Mana, Igare ryari rifunze, rubanda. Ntabwo uri manager. Wakomeza ukarigumisha uko ryari Ese wowe uri manager, uri kumanaginga ibintu ndakora? Uri kurifungura hano rirarwaye. Iki kintu rero se ahantu ngaha ni he nari mudeyi? Bakubwiye ko ugomba kurishyiramo ibindi bintu bitari ririmo. Aha ngaha habuzemo iki? Mama, rero njye ndi kubona. Nta kuri kureba inkingi zirimo ariya kangari kose, wa muntu we, waza ukareba niba nakubwiye nti dore nta kigenda. Urukumva iri gare ni iri piratano, dore ubwo umunyururu wagira ngo ni imikwege bikoreye, araje arariduhangitse. Uri kubona umurimo gwanjye gutaragenda rubanda. Uratuguta n'ibishandari. Komeza ubwi kandi rubanda, reka nze nkubwire, umuntu mukuru aravuga ngo ukabipinga. Komeza, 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 wihe ubugabo, ubwo bugabo bwawe barabukeba. Ubwo ko rutari kuvamo umuntu aramenya arabizi. Ariko uri kurikuriramo iki rubanda? Kuko ubu ngubu dukeneye kuzaza turarya tutivunnye. Ugiye kurisandaguza iriya kandi ukarimo uko ryakabaye ko naripombye nkaba iki? Kamusaza gatari kujamo. Mukizi. Mucote. Abasasu usiyaga gutumye. Ibi bintu narabyize, wowe ibintu ugenda gukora ndabizi. Ni uko byiza ko utabikoze. Yego mama rero. Yemwe dore shira aha ngaha isaziye, singiye kuja mu manza. Rwano gatorobo. Yego mama rero, ugiye urarirangaje, dore ntiwareba urukurireba ukareba i Burundi. Ako noneho akubera ngo ndababudagazwe. Vayo ndahari. Ako rero ibintu noneho uyu munsi ntabwo ndajya wagira neza neza. Wi ndahamu iseta nyiriho ayo akazi imirongo nayigezemo kare. Ese boss iriya mifuka oya uyu munsi ntabwo ndi kujya mu mucanga wane. Desa ako rero boss nawe ubwo sinabaho gute ibiceri desa koko. Oui ndabikora nka saa 10 nta kibazo. Takaswe. Ha. Noneho ikibuga cyabaye amatsinda. Ako si urwego uri kujagenda ibiki wa? Ibiki so? Nshyira hasi. Hagarara aho ngaho. Ngo iki? Ndavuze ngo hagarara aho ngaho. Witonde. Umva se witonde. Ndekura. Njyewe Ako ziri mu biti. Waba undekuye. Ngenda gutwaye ngukura muri kaburimbo ingendo zose ungoresha. Ndakura. Akose unkura muri kaburimbo. Ko nakubyunyuza muri kaburimbo uze kunyuza muri izi nzira. Unzanye muri izi nzira gukora. Mabuja reka nkubwire ndago ngusuzuguye. Kwamberesha akazi ngo ngutware. Wamberesha akazi ko kunduka ngo njya ngo ndacyo maze. None se ngiye naguhaye nakubwiye ngo untware. Nakubyuze kunyuza muri imihanda y'amabuye isakure. Byibuza ngiye ndi kugungisha abapolisi. Ni ngombwa iki? Ndi kugungisha abapolisi. Nakugeze kuko bavuze ngo umva si nyine. Bavuze ngo ko ari ikintu cyateye ngo abantu babyushe ngo bari kubafunga. Ndabati none abapolisi bagufashe ndago noba mbombye. Ariko iryo tangazo ni urifite gusa. Nose ndago ku macati ganyu mwaribonye. Hehe se iryo tangazo riri mu mutwe. Umva rero ngere kwa mabusha nyine umva ngubwire. Wenda wambwiye ngo ngunyuze muri kaburimbo. None izi nzira. Nyine umva reka rero twiyaranje ngewe ngwereka inzira ya hafi uburyo urahita ugerayo vuba. Ngaho munyumvira. Nawe nose kuba no gare ryanjye kare rero mubwire. Ku mafaranga narinda guha umuyeho 10. None umva reka kuvuga ngo ntago waje uri kundundisha guyo ndikumva n'amara yo munda ari kubyina muri aya mabuye asa gutya ngo ngiye guha amafaranga. Utangiye kuzana ibintu bidafite gahunda. Ndagukata 10 rero. Ndetse bitari ibyo komeza inzira yawe nshaka undi munyonzi ko ntago rero wenyine ukora akazi. Igiceri 10 kuri biceri 400 wari urambereza. Urambereza 390. Ngo kubiceri angahe? Ngo ndana urusoro rwamugiraga bamabuja rero namwe. Bari kumvikeye ko ndaguha desa. Angahe? Desa. Ndabwo no gukura karuko ngo ngungeze ino mbereza ku mafaranga ngana gutya. Umva rero nkubwire. Niba ushaka genda ndafata undi munyonzi. Iri gare ndi kubona uri babaje rubanda dore uraritandaguje. Ntabwo twatubaye abatekinisi umuntu yatuzaniye igare. Hariko igare rimwe ryo turirirwa nje ko ndi kuyoberwa n'ubwenge bwaho bwagiye. Nje kwa icyo kibazo mfite kugeza ubu. Uri kubona ugo munsi turinjiza mu by'ukuri. Harya mfite imyaka ingahe? Nta nubwo nanjye ndi kuziruka nico ni mwavukiye rimwe carapfuye. Kumbaza kumbaza imyaka zimaze. Zana ibyo bintu. Zana ibyo bintu siba ndikurira mu twingenzi. Papa yakoraga icyo atari yako. Ntabwo nkibyibuka wimbaza gusa. Maze kwisazira iyo uvuka uyuza kubikurikirana. Papa yakundaga akazi nkanjye. Kandi uri kwishimira kubifungagura. Rubandi ibintu nje nari ndabikora bya kinyamwuga bya gitekinisi. None urarangije uraribagagura. Hewe ndabizi ndakundaba ndareba ibyawe. Akoma. Katari nje waripatanye. Ma. Hewe. Ma. Usigaye urabona uriya mukobwa kwa Karora amabuna asigaye afite. Nihere. Mpereza. Wagira yagiye kuyagura. Uri wiruka mu bibuno by'abakobwa uzacura se. Akuzi wafata aho ngaho. Ariko ibi ngibi biri kumininga iki wa mwana we? Kuramo ipine hariya. Yego. Kucomoramo neza ariko wakora akazi ugashaka. Ako mana ntabwo ushaka. Ndebe. Naniriye ntabwo ngiye kuzaja ngo nkunda ko ari imihano imirimo nsimburagifungo n'isaziye. Akazi ntabwo ugashaka. Mbo. Nuko rutari guca. Ariko rero rubanda nje ndi kubona uri kwiha ibyo udashoboye. Urasetse. Fasha. Mbabarira. Ukuntu ibintu bigiye kugenda kwako twese turishuza kuri iri gare. Ngiye gufata igice canje. Urifatana iryawe. Kora iki nyuma nje ndakora icahano. Numene rutansurira ugasanga ibintu bigenze nabi. Ibyo wihaye ntabwo ubizi risubizamo ndebe. Nje ko nta byiza byo gusubizamo amapine. Mama nje nakoze nagira umuntu umbwira ibintu byo kutanyishura. Dore ibikoresho byawe ngiraho mbirambitse. Mpereza ipensi. Mpereza nanje ibyaje. Mpereza inyundo. Mpereza inyundo. Mpereza n'iki? Ipensi iri henye. Ntabwo mbizi. Buri wese ko araverisi ibyo si. Uri kubona neza ko umushinga atari uwo. Kana ibyuma cyawe n'utakibaza uguze ngo noneho barakwishyura utanacogeye. Adicafuresha berekana ipine yanje nakoze igice canje kibe gisa neza. Oya, shishura kubita mu marayo. Udakora ntakarye nyirabutarure ndi umukanishi wa nyawe wakamejeje wabigize umwuga. Kora ico gice cyawe. Birakureba. Iyi ni ijeke. Rubanda wariteranya vuba tukishyuza ubu ni magingo. Kandi amazi ndishiremo amanuza. Kandi rubanda ukibesha umunwa kukakurya ukavuga ngo iki gice niho wagikoze. Ndagusandaza. Ntabwo uzi kwica imbere aricyo cyiza. Wowe uri guca inyuma abatwara. Ibyo birakureba. Kora icawe nyine. Cyose hari ico nje bimbwiye. Bo higira aho tushiremo. Dushiremo nje nande? Weho nande? Sinagurafasha. Nje ngufasha. Igice canje nakirangije. Taza unapata. Yego. Komera shambese niyo. Mukomere. Amakuru kisi. Ndiko namwabisanga mushira. None iri gare kari papa wona rihaye. Buriya wambwira ngo yari kure y'ibiki. Ndaza ndamuhereza ibintu bizima angarurira ibipfu. Oya. Papa. Papa. Waiki. Sohoka hano nzobanura urukundo ipine ryanjye waripfumuye. Jewe unje. Dore mbe niboneye akazi. Amafaranga nari gukorera uyu munsi ni wowe urayambereza. Kuko gusi Nasi igare ryabaye. Fatira igare ujye kurikoresha. Hari uri kubona ipine ritapfumutse umwuka wose wagiye. Ejo ndabona bitari kuri ko rimeze. Gute se waritwayeho birabishitsi byose ariko urarimeze. Byari rimeze guca. Kaka kumirora. Muzajya muri ibintu byanyu ngo kintu mazabikoresha. Jewe ejo ndagura gwa igare rizima. Umba igare rizima gute hariya niko narahameze. Na hano ndacyahindutse ibyo kombwira nda we. Witonde. Jewe kanda kuri iryo pine kanda kuri iryo pine sikucyo byari binameze. None watwaye igare ndamu. Je naguhaye igare ndamwuka gurimo. None sinyana ndi ukina naryo. Nagwanye n'igare ku byo naryishe. None ko ndi kubona ari byo wakoze. Kosha wajya uriyubaha nanjye ukanyubaha koko. Wibuka ko nakubyaye ariko. None ushatse kumbwira ko ndajya mu kazi ngewe ipine ndazi cyaritoboye. None si uzagira atabara ibintu byawe nangiza ngo njye kinuma ndabikoresha. Naguhaye igare rizima. Ndavuze ngo nawe nzubize igare. Wakagombye kwibuka yuko nibishitsi napakiyeho nabigurishije warangiza ukaguramo izo ngweto. Izihe ngweto? Wabizirikane ndi wanduka sha. Izihe ngweto? Dore rivuye mu mugabane wanjye ejo bundi ndawutanze ngo uri igare n'urutangiye no. Wowe wigeze ungurira igare? None ryavuye he? Iyo batangonga nari kubona igare. Hayiwe bakugonze waribyaye si? Jewe ngo bangonze naribyaye. Jewe narakubyaye barakugonga. Sawa rero igare ryanjye urikoreshe nagwaye igare rizima igare ryanjye urikoreshe. Jewe ndujya uranjugumira urukumva? Ngunzamura nako gahanga byibyo ntago mashigo. None urukubona ndajya mu kazi gute? Urumva go mashigo gose nukubera ngewe. Mama Deri ari kumpamagara ngo njye kumutwarira amakesi. None ndamutwarira amakesi ku gare rimeze kuriya. Rimeze none se ano ushize ikasi ndaho byagenda. Kandi ndikubona mwebwe mwarigize ibintu ntazi. Nyine tonde. Sibyo? Ngenga ukureka arukogwe nguzamure kurezine udupando twose ndukurize ahamanuka nazamuka hose wagende uvuga ngo uramereza ngo ibiceri bingahe? Mbwira inzira nziza wanyujijemo ku buryo naguha desi. Njyewe imikuku ugiye unyuzamo nibyo ntabwo ari ibiceri 400. Nyine mabuja. Iki se? Hari ubwo nigeze ngutimba hasi? Kuntimba hasi se ubona uzikura umubiri wanjye umeze aka kanya? Oya tuvugishe ukuri. Hari ubwo nigeze ngutimba hasi? Njyewe ndakubwiye 10 ndari gukata kandi iri ku biceri desi. Turagenda cyangwa ukomeze inzira zawe zikomereze. Nyine umva mabuja. Reka ngunyuze mu nzira ya hafi wenda dukora. Inzira ya hafi se ya hehe? Nakubwiye ngo unyuze hano hari kaburimbo ihari. Ubaje naho no munyonzi uri kuzamuka yokubwira ko ndari kukunyuza mu nzira nzi. Nakubwiye ngo niba utabishaka komeza inzira yawe ndategereza undi munyonzi ngo ahagende. Undi asa nawe rero ntabwo n'uyu munyonzi wo mubaza ago mafaranga turagakoreraga. Ngo ngwiki? We nawe baza n'uyu munyonzi ago mafaranga turagakorera. Ariko reba inzira unyujijemo ukuntu zimeze. Wenda nawe nari nemeye ngo ndaguha amafaranga. Uyu mukobwa ndamutwaye. Mugejeje hano none ngo ndashaka kunyishura. Ariko se ndakwishyura. Baza nawe no munyonzi ndabisaziyemo. Mubaze iki se? Oya viye wongirana n'uyu mukobwa. Uriya ngezeranye nawe. Oya nyina oya viye wongirana n'uyu mukobwa ko. Mwumvikane kabisa. Oya viye mubaze twe tuba turi gukorana neza. None ndusha urambereza 200 bazana viye 200 wowe ugakoresha. 200 se yuzuye nakugiye ko ndagukata igiceri cy'icumi. Oya viye nduri kumva. Aragurisha 90. Ngo nyumvire viye. Ni gutya bimeze. Zino ngorane turugura nazo nawe urugura nazo mu muhanda. None njyewe ariko ni gutyo nakubwiye. Ndumvisha uburyo viye yambwiye. Njyewe numvikanye nawe se. Kugare tugende. Urayarya? Nyicara kugare tugendemo. Ngiye ntabwo. Viye ndebere kwe. Uza muri iyi miyira imeze gutya. Nta kibazo viye reka nyakorere. Nyine hote nge ndi. Nawe ndunyihutisha. Mana yanjye reba amasaha ageze uzi ngo ndagera mu kazi ryari. Ko ndikora mwabisandaguje kandi narinje kuritwara. Ibiki? Igare. Mbese uri kumbaza ibikinaga rero barisigiye? Siho umugabo wanjye yarisigiye. Zerebura yarinsigiye koko. Ariko uburwayi nakangara bwo muragurisha inka. Banze se baragurisha inka. Iri gare bambwiye ko hapfuye akaburo kamwe none ryose mwarisandaguje. Ibi mwakoze ni ibiki? Ariko sima uri kwitandaguza uri kwiterera hejuru. Wishinze busumari. Waho wize iby'umutekinisiye wambesire. Wowe basi wakoze ibihe? Wakoze ibihe? Umugore winjije gusa. Iri gare ko yari yapfuyemo akaburo. N'imbere. Ubundi umuhungu wawe yakoze umugore wiwe. Utabwira mama ko ninjije. Umugore wahonda. Aho ahera ari guhonda iryo gare nanjye monde. Gahonda rero. Agahengeje uravuga amagambo ngumve ngo ndi umugore wiwe. Iri gare rirangaburira mbabwize ukuri. Reka kugaba. Ye mugo. Uri kugira uti? Ushaka kunkubita? Twabashiriyemo utugeze nyine. Yego kubwiza ukuri. Iri gare sisa nuko turaryemera. Nisubiyeho. Muraryishyura wowe n'umuhungu wawe kandi nisubiyeho. Serebura abakora defense n'abasekirite bose ndabazana mwicara ino gare nimutagurisha umurimo mumenye ko noneho njyewe nakutuye. Akira tudabiteke. Akira wa mugore akira. Rubanda kugutinya. Rubanda ukaziresha ukazana umugore ufite ibiro bike nk'uwozerebura. Ajye kuzana abasirikare kugira ngo bitabikwemeza. Ukazana umugore ufite ibiro bike nk'uwozerebura. Nzagukubita uzumva ukubaye. Dore rero umugore yashoboye ariko gafite amabuno gagiye. Yesu ari gusatagurika ari kuboroga ahangaha ko ari umugore ko abonaga ariye iri garaza ubwo uburyo ryageze hano. Niba nariguze arabizi ko ari purake abonye. Ko ari iyi purake abonye nuko umukanashi nuko umugeneti akarimenya yarazi ko riri hano. Wagira gafashwe na charge kitwa kamuba. Ariko rero kanze kubwire rubanda. Ibintu uriya mugore avuze ni ukuri. Ntabwo wazana igikoresho cyawe kizima. Ni uwa serebura nyine niwe wari insigiye. Iri gare ni iry'umugabo we? Iyi serebura. Serebura simeruka twaragamo. Ntabwo iby'amamoto mbizi ntabwo binandeba. Iri gare niwe warinzaniye. Amico kiraka. Nkubwije ukuri ni akaburo kandi nakomeje kubikubwira kandi rubanda. Kandi rubanda uciye ibyo kuvuga ngo uruvuze umugore ruvuga umuhoro. Rubanda uciye kuvuga ngo hari urutugu rwigeze rukura rugasumba ijosi. Rubanda uzapfa ukenyutse. Kandi rubanda uzampombera. Urafunga hano. Njyewe none ndebera ukundi kandi ajyanye wawe. Muzajye murangiza ibintu byanyu nimurangize ngo rebe koreshereza. Kubera ko uzi neza ko iri gare atari iryawe ndanarikuye no mu maboko yawe urebe ukuntu urigize. Njye byanga byakunda urambomeshereza ipine. Umva rero ngwiyame. Mwiyame iki? Njyewe uzajya uruca ibintu byawe ngo ngende bikoreshereza ndanisoni. Ariko mwajya murubaha n'umuntu sha. Ejo bundi warinjiye uramba turambondagura. None njyewe nigomwe ngutiza igare ryanjye dore ukuntu warigize byanga byakunda rero urambomeshereza. Ukubera ubwo buyoga bwawe si. Ubuyoga bwawe. N'ubundi waritoboye urangije urabyibagirwa. Duce hano ujye kungoreshereza ipine. Ndakwiyamye. Sinagwaye igare rizima. Niba warambaye igare rizima si ubwo byabaye iki? Si rizima n'ubundi. Si wowe waricishije. Warimba ari rizima ndi gusubiza ari rizima. Iriya gare ni rizima. Ni rizima nyine. Njye manuka hano ujye kungoreshereza igare dore. Undi kubona utangiye no kumbangara. Shawe urumva umva ngiye ngwiyame. Fata. Umva ngiye ngwiyame. Fata. Ndakwiyamye. Wafatira igare amagare wowe ngende umunyonze. None kwa kangahe? Wagiye kuricisha mwahira misuti ari njye. Yewe iri gare nari guhaye riri zima, wari mbaye riri zima ndigusubiza riri zima. Urangije ritobora, umaze kuritobora ngo ngiye kurikoresha ngiye muze. Nditobora kuzihe nyungu? Inyungu zo kugira gukoreshereza nyine n'ahadatobotse. Hose mbakoreshe. Jewe rero byanga byakunda. Ibyo bintu ndabura bibwira ngo ndikungureshe kandi nangaga umuntu uratsambanyiriza ubwongo ngiye buriya ka yo uhangaye hariya ukaza ukandunda ku gahanga ngiye bintu narambabazaga cyane. Bikubabaza nyine bikujye. Yo menya ko ari gutyo uzamerera. Yo menya ko ari gutyo uzaba mu maso yanjye ngewe ndisukumva. Igihe wagwanye kujyana kwa muganga uri kunyeho hano mba narakuretse ugapfuka rodoka wagicucu. Ibyo urivugishwa byose fata iryo gare ngewe tugenda urikoreshe. Ndabwo nava muri uru rugo. Hagize umuntu uruka muri uru rugo akabona ngewe nawe turi guterana amagambo koko. Yamenya kuri igisaza cy'igisambo wabyaye. Yavuga ngo buriya koko mfite umwana. Wamariye iki? Wamariye iki? Igare ko nagihuriye uri kujya kuri toba ducana ujya kuri dode. Ngewe ngende nyakoresha igare watoboye. Urajya kuri si wowe waritwaye ibishitsi. Umva rero ngubwire responsable. Ngewe nongere ngubwire mwana wanje. Iri gare ngewe nari guhaye rizima. Urangije urizanye ripfuye kugira ngo amahoro agarandame ngiye kurikoresha urukumva. Njya kurikoresha kubera ko kurikoresha ariko nawe urataha hano. Ureba utaha. Kuko ndakoreshereza igare ndayandi magambo. Nabona amafaranga aguriye ngo mbona amafaranga gukoresha ibikoresho byawe. Mbahiraga jya. Nimugoroba ndaga rya wahashe. Fata nifungire. Nawe rifate. Fata nifungire. Ndayifunga. Gira vuba tugende. Ariko shaho. Isezereho inzu yanjye isezereho. Ndayisezereho gutari. Isezereho kuko turagera hano. Turagera hano ndanubwo uragera hano kwanza ngenda gera hano wahise ugenda wowe. Nzayibamo. Iwe. Ha. Ha. Nzayibamo. Umva kiri gare uritobore umare kurigira gucyo nurangiza ngo ndabwo ngo ndabwo. Abana bakino tugende. Tugende ujye kwikoreshereza igare. Bisubiza uko byari biri ni ibura rimwe na inana amaze no kurigura naho kurishira nahayobewe hejuru yuko hari sandaguje ibi bintu nabikubujije kandi rubanda uzansenyera ngaho ndebera ngiye kuja mu nkiko hejuru y'umwana nibyarire niyo ntana kubyara byari no kuruta cyangwa kuguma no mu nda gira rero ritinyagasa ndebera kuko mana ishobora byose kuko igare ryari rihagaze neza naho dore rirarangaye bwikize sinaguhaye 500 ntabwo naguha amafaranga utancika. Ndamubeshe ngo utuntu tuzana na yine namushiriyemo ngo utuntu tw'amabara jamana nyagasana yiko rubanda ko kuzamumbya kugeza ryari mu by'ukuri ruba ubu nzakugire gute ruba nzakujane mu kigo ngororamuco cyangwa hari nzakujane mu kinanya ruba nzakujane hehe mu by'ukuri hitamo ariko dutandukane njye nawe dutanu hitamo rwose ngusabye imbabazi ubu ni ubwa nyuma ndi kuguhenda henda rubanda ndazana ikintu yari kizimuka kivunaguza rubanda niba ntagira igwari ibyo myuramiraguye rubanda niba ntagira imyumbati zidatonoye urariye. Fata ijya pine tugende. Utuje hehe? Tugende kuri karitsiye. Hehe ariko mani ishobora ku muhanda. Mani uhoraho kuki wagiye kubona ko rubanda zambera umusaraba ukamunshira. Aho si n'umusaraba uri kunyita umusaraba nje napfuye. Ariko rubanda we noneho kanjye kageze dore uriya mugore ng'umugabo buriya ngo cerebure yabaye n'umupolisi ubu ndazibambwa ndi kuzerekeza he rubanda mbabarira ndika iryo gare hasi. Nose none biragenda gute ndabisobanura uko byatangiye n'uko byarangiye amavu n'amavuko bw'ibi bintu rubanda nakuwe ngo ntuzaje wanyivangira mu bintu rubanda ibi bintu uzi ko ibi bintu by'ubukanishira byigiye iwawa uri kunyumva urarangije ubyitambitsemo ngo wabirose rubanda wari uzi gukora amagare bajya gushaka kuwusenyera. Urabeho ugira umunsi mwiza. Noneho nta nubwo nzi Imana ndasenga iyo ariyo. Ruba mbabarira uzumfashe uko umusaraba. Ngwino tugumane. Ukora kugira ngo ibintu tukubikora guca umva rero rubanda. Ngira n'inama uri kugira ngo narakubyaye nubwo nagiye kubona nkabona ndakubyaye ntabishakaga ariko tugomba no kuja inama kuva waramaze kugera ku isi. Weho ugiye kumfasha undwanira intambara nyiraryo naza baza bafite amapingu baza bafite ibifaru ubasobanurire turacarikora naho nuna mu nama baramfunga ncane. Ako rero wenda abantu wagira ngo bashaka ko zanzabaho di ye nicari wareka ndagutwara ibintu by'amagare mbizi nane ngewe rero reka ngo zebura mu mwanya ushaka ndagasikisha ibintu wowe wamubonye mbonye umukobwa umeze nk'inzovu ndagasika Ako si buriya mbagwe ibi bintu wari kubikora gute mwa mukomere ibi bintu uri kubikora ndabiceri se ufite ibiceri ako zana ndebe manza nyafite ngo buretse nkabanza afite ibiceri buriya bimeze gute zenguruka. Sohoka muri zino mihanda. Umva nkubwire mwana. Nakubabariye ubundi 10 mba ndikuyeho. Uwo mbere 190 nagutwaye uzi nuko ungana. Mabuja singwe. Ngofatira 100 n'ijana ryose mise ndikura. Ha, zayabara mbasha rino gare ngiye kugwana n'umugore hano. Bari n'umukobwa. Ha? Nje mukure ka rukogo muzamure rugerero mugeze kuri tunda. Nga mbereze 190. Ariko se wa munyonzi dukiranure nawe si nose uri umunyonzi si ukora aka kazi. Oya si ukora kano kazi. Ngewe umunyonzi mufate muri kaburimbo namubwira ngo nyuza mu nzira ya hanze. Wa nyoko ngenda umushoferi. Uzi inzira nyujijemo, uzi imisozi nzamuyemo. Ko rero namwe abakiriya sizi kunwa mume. Oya nakuvuga ngo abakiriya nago. Nose urashaka umuhanga? Umva ngewe twe twumvikanye ko ndi bumuhangahe, ndi bumuhe magana. Mbereze ibiceri byanjye. Ibiceri de sisindi ugono. Nyene twari twumvikanye ko ndamukatisha. Twari twumvikanye ko ndamukata veni ariko ndamubabariye. Fata. Sha uyu wamumbaza. Nikindi gihe mujye mukoresha ubwenge man. Ndakibazo. Wowe umeze guco no mfite ubwenge. Kirasa. Nuko muzaza mwigira mwamashano mwe. Amafaranga y'abantu kuri muwacha twe ntacyo tumaze. Akuzigo ura mukobwa ngiye ngangiza kujya. Afata ninkoni ngiye nkamushishagura. Zebra kangubwiye urumva? Umva se ahubwo si yanzogera yawe yagiye hemwa. Shawabireka kesho bunene twaye urugenzi. Tugeze hano hepfo muri Sebeye. Ingegeri ibi ndamubwira rero ngiye kuyagarika urumva fasha igare singarutse nsanga yayikuyeho inzogera ni izina ry'Imana. Ewe data we ndabyo baba ngutware ndabyo baba ngutware ndigucoma Zebra witonze uraje ngutware umva fite igare ryiza. Zebra witonze. Umva Zebra witonze. Urabona ko nyine ubu baramfunga. Ariko narwo ko ibintu ushongere ko umuntu amanza kwira ibitekerezo biraho. Ariko uje kurya wagiye kurifungagura nta kubujije rubanda koko. Uretse gushaka kunsenyera urugo. Ushaka kugira ngo nzatureze mageragera mu by'ukuri. Ibintu nagiye kubyinjira. Njye kwiha ibintu by'ubugabo utanashoboye ntabwo ari byiza. Jura ko ari ibyo ushoboye ibyo udashoboye ubyihorere. Nta soni. Kwirigura uko karibu kiriya. Sana hano shaho cyo rero si yewe. Egerayo rero. Uruba igize hirya. Nose ndabute wowe umundaza zagwereza. Byapfuye iki? Byapfuye iki? Uyu musaza wari tobona. Gupfumuka. Byapfumutse rino perezida. Yo agitoboreye. Buretse. Ni 6000 rero. 1000? Guhomana amafaranga 300 none ngo 6000. Wahomeye ndese. Misari hepfo ntabwo twirirwa turguhomesha. Uzahomere nyoko. Gira sha, shiramo badukishura amafaranga. Bitwaye. Ibi bintu narabyize ndasaza. Tazaja murakina burare ko nushaka ucena miliyoni kuko sigiye urayatanga. Ubwo busatsi bumeze nk'incakwa haza umukecuru. Shiraho rata. Waceceka ko ufite ikibazo igare bakarikora. Yegora. Nakongera kumvuza hinduru. Ni rapine y'imbere. Ninde kurekeremo. Sana nkwereka. Sana nkwereka ariko ndapombaga ntibagaruka. Shiramo umwuka wa mwana wari kuri mwana. Muzana amafaranga. Ntukazishyuza umuntu utari wamukorera. Uranyishyuza njye wangoreye njyewe. Umuntu uko ndikubona abaca abakiriye. Ahubwo se shaka ko ari ukugira ngo aje arankurikira kubera kundaga imitsima ngo nukugira ngo ndamugurire wa mwana aho kugira ngo uzaca abakiriye uje asigara mu rugo. Akira no bipombe wenyine bipombe. Kuri pomba si birananiye narabyize ndatakara utazanangirisha. Yagira vuba ko rufite imbaraga ko turamugurira imbada niba kundaga imitsima. Fata hano sha. Imbada nje ngusabye ubutabazi bw'imbada. Berereka gatoya umva. Ntabwo bafataga bameze gato. Hagarara hano. Kandi muje murareka mbigishe. Reka ngufashe. Nyine hagana hano. Udatana mishuka umwuka wa mwana we. Ngo nahagaze. Fatiramo guco. Ufite ibibazo muri irengera ubwo murabyirengera. Bikubwije ukuri umva hana kwa mwiza urahenze. Uzi ukuntu ejo bundi nari ibishimbo nkasanga mama buye sha. Reka niyo ngo zigikobwa gifite ibibuno binini rero. Kerekenyishe. Harakucanika uyukase muri kakave. No kamuka. Indaya 300. Wanshakira igitanu mwana. Angahe? Izira ngubwije indaya igitanu. Zebu ugeze mukabura amafaranga kubishura. Babwo witonde. Babwo. Ese kandi mugiye kurwana. Mabusha. Umva. Cyangwa umuntu ungeza kureza. Nda. Ibyo. Urepfo ndasora zo kwa tutsirutsiru. Ahubwo si wara. Umva. Nawe. Nose ushaka kujya kuri pfunda. Data mabuja. Ntihagire umva rino gare ryanjye iyo ugicaye. Reka nkubwire rero. Uri kujyana fromage. Umva nata nkubwire nje gare ryanjye. Ariko murabasa. Noneho ubaga. Nako mperuka nabasazi bahaba. Uko simba go wa mwicyo kigari imbere. Iwanyu ni muri Rutsiro, wansanze muri Rubavu dahokamba. Nakagufatana. Mbabazi. Urantwarira angahe? Kuri pfunda. Umva. Oya mbwira. Gusa urareba ukuntu ari kugukaraba. Kubwira cyane amaraso nkubwire. Wowe urantwarira angahe? Umva ngiye nkubwire icya mbere. Iri gare Ni sengisa ngewe, njye ni sengisa. Sengisa. Sengisa nani? Jewe ni desa ndakugezayo kuri. Sengisa ni indege, ni moto. Nyine nanjye niyo mpamvu ndi kukubwira. Uri kuguru wawe. Cyane ariko ngutware. Urantwarira angahe? Desa. Desa se ziki ndi kuyagura. Rata desa ziki rata. Wowe nabwe ngo kwishunengezwa kwawe ndo kuzatuma utwara. Umva nkubwire. Uri tayari ninda. Ndekura wa. Cyane ariko kuga. Urantwara uri kumwe. Nusu uratwagwa n'uyu muzee uyu nambara gafite. Inzoga zaramwishe. Ura muzee ni nyoko ndunginisha. Ngenda gutwara ndakatuye igitanu. Ngewe ndagonyonga harimo moteri. Nyine aho kuzamuka turazamuka. Naho kumanuka tuhamanuke. Niba udashaka ko dukora ibintu neza ngenda bigukorera. Ibiki? N'ibintu byo kugutwara. Umva genda bikoraga urumva ndabikoraga. Nkagenda nzamukamo gake nkanamanuka. Ibiki se ukoraga? Nyonga neza igitanu cyanjye igitanu ijana. Agomaho ni nkuresha nkanje. Igikuri kimeze ngawe se ngo utwaye gute? Igikuri cyane. Ngutwara abakobwa ba wanduka ngakumena. Ijana. Warakenyeye. Umukiriya wanjye umushakaye. Nyine mubwire ngo atuze ndongo. Mwanye kunyita igikuri se ndigikuri kiwanyu nani? Nani isoni. Wanjye nawe. Ingo wagikuriwe. Umuntu utazi no kuranika. Ndebe. Agomba ngo njyewe urafata umukiriya wawe. Tugende. Icara rata. Mpamvu ngenda kugezayo. Mana i. Icara. Ndebe. Sawa. Mana ya. Yewe. Do sibwa guye do. Icara. Agomba ngo kuri kunsebya. Iki gihugu cyatera n'umuntu. Duce hano. Hoya reka duce hano niho heza. Hana yanjye ndebe. Ako mbagwe. Nuko abantu bo muri Rutsiro muroga. Ndakibazo. Abantu bibugoye. Eke. Tugenda gumana ibirozi. Bagiraga n'ibitama. Daraga kararesha nako. Kameze nk'igihugu cyatsinzwe kari agakobwa. Wafata mwana. Nafashe. Nyirabutanu. Komera cyane. Salama wawe. Mumeze mute? Tugende ndi mu kazi kose ubu ndi gucapa akazi. Chapa kazi kabisa. Akira nyirabutanu. Mirongo y'akazi wahitaje. Ejo bundi udakora nta ejo bundi rino gare mwanywere amafaranga ninjije. Yego komana. Turarisomera. Murareba njye ndi mu mirongo y'akazi. Turarisomera he? Ndaza kukubwira. Ariko kwa karori rwahiyemwe. Ndaza kukuvugisha. Niko rutwara. Sawa. Rutwara kaziranengesha. Rubanda. Ibikoresho birapfuye uri gukurikirana amaso hari yawe uruharyi. Sigaye aratwara n'abakobwa beza. Ariko wakora ko mbona ufite imbaraga. Bayukora ngiye nari mfite akazi mbe ngiye kujya mu kazi. None murebe. Ariko umwuka wari gwagezemo. Iri pine riruzuye buriya. Ino pine ndamwuka guve gura. Ako nase aho. Rakakubura uvuga amagambo menshi. Ibintu wawe ngaho wige. Fata sha. Oya ndafata kuri kubona ikintu cyacomotse. Ako cyacomotse gute? Ngushiriremo. Wareka nk'ipombe rutabaho umwuka mwinshi kumuha umwuka guhendaga. Shiramo hereza kano. Kandi rubanda uzajuranga sipirizi y'ibintu. Nje ntabwo tuzumvikana. Washizemo? Nashizemo. Buretse nuzi n'umugaragu urukushamo. Buretse ndegera ugukwiriye ngo bafite wagicucu. Sisi mwaduciye 5000. Karareba. Mabuja gwino uragutwara gwino. Uramu mabuja so ndikubwira gaje ni wowe. Mabuja sika. Mabuja. Ariko buretse. Ariko umbaza. Gare ryangera kuri umwuka gwavuyemo. Ngere ku mutekinisiye anjire mu gundi mwuka ubundi njye mu mirongo z'akazi. Buretse nkwereke rero. Nahandi hose hapfuye bahakora. Responsable kongera kumvuza hinduru kandi bari gukanisha igare ryawe nawe uhari. Iri gare ryawe ko ari iki wanimwe? Ni original mukore neza ni original. Rekera ubwo ngubwo. N'umwuka ndaguhagije. Gurahagije gujanye n'ibyo mwishuye. Ushizemo akantu kakabwobyo. Nanjye kanshira hakanje. Dore amafaranga. Okay, ishura. Umwuka sigurimo siguhagije. Gurahagije ahubwo nimureba nabi gura ripfumura. Kanze ndebe. Mubwire na parikingi yose na parikingi. Shahu ariko si uwe umwari mwabuze ahantu mugura amagare ko Rwanda. Gare jyana leta kurahishe. Ye, idahiye. Karibu kiriya. By'amagare siko ariko kibereyemo. Buretse Buretse ishure disi turabakiriya babanyaka babayakangana. Ishure igare igare ni ryo nabi. Ako sigari ryanjye rishira hasi. Uretse none izindi tekinike yaje turi gushiramo n'amoteri hano ngaho. Ajya ndi kugaborosora amagare gakaba amashasha gari ibiwani. Mbere ko akwakitonda. Umuntu kumura ari kumva igare aho ryapfuye. Igare ndi kukwereka ngo gira rero. Nyirabutaro. Uyu mwana wamuzanye mu byo gukora amagare gutaha uretse kubanza ukandeba. Umwana wo kumfasha amafaranga ishuza kinuma. Iki? Umva witone cyaka kazi kose business ni yanje nawe. Ako mudukorere twebwe. Cyiza Nyirabutaro ngiye ahandi. Oya. Umva umva se. Umva ngiye ahandi. Ngiye ahandi. Oya. Oya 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 oya. Ako mbagwe sawa sawa. Shirayo amafaranga tukavana. Sawa shana ntabwo nzagutwerera wapfa. Bakoze igare ryawe nge nishure bakoze igare ryawe bakoze igare ryawe none ndago tuvuganye kuje kurihomesha bagashiramo umwuka. Umva shaka amafaranga arimo kurema hapa ni ura kwishura imba mbishuye ariko ndanaga arimo kurema none si kugira ngo biragenda igare rirapfa. Undi umusore n'ufite amafaranga kandi tuje umeze utwagisaza none wagize ngo hano kwa Nyirabutaro wageze mu bitagira agahungu bitagira agahungu. Wandekura wagikecuruwe wandekura wagikecuruwe kandi unanyitondera wandekura yari igare ryo nazanye hano Rubanda n'Imana yaravuze ngo nimubura ubwenge nzabareka. Noneho buretse nkwereke itonde nkwereke iri gare ni ry'umuhungu wanjye. Iri gare ni ry'umuhungu wanjye. Rubanda rubanda. Iri gare murireke hano. Murarijana he? Iri gare ni ry'umuhungu wanjye. Ndavuga ngo rekura iri gare. Ngewe ndarirekura. Ngewe ndarirekura. Urarekura cyangwa urarekura kubita umuntu hano. Iri gare ni ry'umuhungu wanjye. Tuza gakeya. Iri gare ni ry'umuhungu wanjye. Reka nkubwire Rubanda. Hagarara hano nkubwire. Ndavuze ngo njyewe Nyirabutarura ndi umukozi w'amagare wabigize umwuga. Urarikura aha ngaho unyishuye nutanyishura ndakwishyura ndagacibwa amagare. Utaribanye se.